Wewe kuri kunga nka vi. Kandi ngiye kwinywera umusururu arayo. Shaka imara wuguze uko. Ganda wewe. Wowe uri kugenda uvugira kuri ibyo telefone byawe bidafite bitamaye agaciro kandi uri kubona umusururu uri kuncika. Ahubwo wowe vipi za? Sense bigiraga inda bikiyibagirwa. Cyanda. Yewe nzagutimbura nongera guhura nawe. Ahubwo ubutaha ugiye wikubita hasi mbere yuko abandi bikubita hasi. Ahubwo urahutaza umuntu nari soni gize ufite. Ahubwo uyu musururu ngiye kunywa bya bindi bya Dani. Ahubwo se ntabwo wazana tukajyana mwa. Ugiye? Ngiye kunywa umusururu warayo. Habaye igitaramo wa muginga. Hari ubukwe? Eh. Ngiye kunywa umusururu. Ahubwo reka ngende gerayo shawe. Ayimbwa gusa. Ariko hako sikwa wasanga ari ubukwe sha uretse. Yabyumiwera. Ijage yanyu nzanye ubu nta kintu ndi bubonemo. Bimeze bite se? Yabyumi. Reba iki cyo nacyo. Ko imbwa zizigaye ziravuga zikamuka. None se mugiye kumbyaka ijage yanyu ndayisubiriza aho ngaho. Gusa icyo kiba kuri kijyanye. Maziki. Icyo kiba kuri kijyanye. Ndavuga ijage ntabwo mvuze bakuru. Kandi wabambye ngo hano hari ubukwe. Imbwa zizigaye zinaramuka. Ibigabo by'inzoba baringegera ndagashwa. Ugiye kubyaka ndasubirira yaho se. Bakozanira amazi winywera. Madamu sukira amazi anywe. Niyaje gushaka. Sumbu wazana yangu tukagikubita. Uje kudusaba amazi ni karibu turayakuha. Oya ngiye nashakaga umusururu. None reba ukuntu biri. Twese uko turi kumwe. Ko muri kwajya ngo mwapfishije we. Bakuzanira undi wa kabiri nyine ariwo winywera. Ugura hasi. Oya ngiye nishakiraga umusururu. Ugura hasi. Baguhereza amazi winywera. Wita amazi ngewe wacu ntabwo twayahasize we. Ukanywa Nyabugogo we uje wikoreye iki? Nikoreye iki? Ese ntabwo uri kubona mwikoreye ijage? Apana icyo kwikorera mubaze ngo aje gushaka iki hano. Njye nashakaga umusururu. Wo kumaze. Kandi yabambye ngo hano hari ubukwe. Wabuze hirya guhomorera ubwo urwaye. Hano ngo hari ubukwe. Turi kumwe. Ya na cya kigore nacyo. Ubwo wewe ni ibyo byanyu by'ibisamu. Mwese ubwo nta musururu uri bubone ushaka wicarane. Babwira mubwira. Cyakora cyo mbabwire umugeni ugiye kuvanga. Umukwe ugiye gushakana azaba gato ibintu by'ibisambo kireba iki na kireba iki na kuvuga cyane. Aha natari umuziki uri kuza kwashakira imisuri gute? Zikwagira ni rushinga. Nubundi nayo narenganye. Ariko sha kuri gusebanya nk'umuserebanya hano ni iwawe. Ahubwo nigishaka bo kucyura. Hano ni iwawe. Guhereza ijire wambaro ujye nakubye ko ari iwanjye. Guhereza ijire wambaro uje gusha uje kwendika hano wa mujinga. Abagabo bizo cyo mfa nabo ni iki? Nayo nagatangaye ko zinyerere zose zaba zinyerere zaba uje kugura kwendika. Yego ntabwo mwewe mwaje kuvuga. Ntabwo mwaje kuvuga. Ese mukivuge uruwanjye. Ruri guhindana mu biti. Mbese nkawe uri guhindana nk'umuhindane ugiye. Wiba muri ahitana ibishake hano kuri urugo mushike. Nese ko mwabaye tubye ngo hano hari ubukwe twe twa. Mwayobye rwose ngari arahiye. Yanda. Umva. Hari ubukwe. Wowe ushyize mu gaciro. Umeze gutyo bakagu. Ubundi mureke mbarusha ubwenge. Umva naje. Ubundi mwabanjije mwajya kunywa. Mwabanjije mwajya kunywa. Umeze neza kanyi umuriro wanzerereze. Umeze turanye. Ariko sha nawe unyo wava hejuru kumagara hejuru. Nibyo bikoti biri kunuka. Bashikina gaka muje kwandika hano. Oba. Ariko tuje kunywa umusururu. Mbabwire. Hano ndabukwe bwahabaye. Muje kungoma kugate. Tuje kunywa umusururu. Hano ni kukigega. Ku kigega. Ese ikigega ko kibamo amazi kibamo umusururu. Ikigega cy'umusururu nicyo mvuze ntabwo mvuze cy'amazi. Twebwe tuzi ko ibigega bibamo amazi ntabwo tuzi. Mwebwe mubizi nyewe tuzi umusururu kuva mu. Mwajya kuvoma cyangwa mbabwire. Mureke muceceke mbabwire. Niba amazi mukeneye amazi nibabarere. Umva muceceke mbabwire. Amazi ato ntabwo muceceke mbabwire. Amagambo we mukagabo n'amagambo. Nubwo mwaze kuma umusururu natazagutimbura. Umva muceceke mbabwire. Umuntu atakwimugwani. Icyo cyatuma gusa ubundi yoshogirutse. Abamu ujugirite hano. Ubundi tabarure mureke mbabwire. Mwicare babaza babaze mukarabe baheze. Mwicare. Aha ahubwo aho ni sawa. Ariko wicare hasi. Mwicare hasi. Nana. Muzane. Babaza ni umusururu n'ibiryo by'amashaka muzane. Ibyo byanyu mubireke wa. Ibiryo bijyo gutuma umuntu yicara asanga. Ariko si uva amazina y'umuki. Si umuvusuru umuvumbyi. Mbese umuvumbyi yicara ahantu heza. Yicara ku ntebe. Asha muceceke sha hata. Atamaje atabisizemo gake. Utuzi duke. Aja. Mbese ndiri ndababwiye ko nari ubukwe. Indaro wababwiye ko ariko nawe wamva hejuru. Ujya. Kivoka. Ninde wavuze hano ko ari ubukwe kari mu rugo rwawe? Oya. Hano ndakintu turaba. Tabaruhenye siwe waje gushaka umuce. Ninde wakubwiye ngo ujye kuvuza ifirimbi hano habaye? Niba nashaka imbaraga ze gushaka umuceri njyewe naje njanye nabo cyabaze bizanye. Ariko no bavuga ifirimbi. Aya niba nta musururu uhari. Nashiriremo akati. Wari watetse umuceri wo kugaburira abantu bose. Bamaze nababwira. Ubu nigera ku kigego rukumva aba bantu ndakintu twabamarira bashake bigendere. Bajye gukora nakazi. Ndakeka mwumvishe ntago ari ngombwa kubabwira. Uzi kugira urugo ntumenye ko habayemo n'ubukwe. Izi ni ingegera. Ndikubibaza Kivoka. Wagize kazungu sore gukora amahano. Kazungu. Bakazungu bose bagerageje. Nanjye ko narinzi ko hano ari umusururu. Ibi nanjye nje nirukanka. Ntabwo ubona ko nari nazanye ijage. Wazana urujage mu bukwe bakabona. Ariko mama mushaka guhagira mu bukwe cyangwa mama mushaka gutumbira mu bukwe. Mushaka gutuma mama mushaka guhaga. Ubukwe bubereyeho kugira ngo abantu banywe umusururu barye bahage. Ibyo wahashye. Se gutanga wahereza ingegera ngizanye ijage mu bukwe bwawe. Wagira yake kuguhagiraho. Mbusani byo niri umuntu yiburiye nikiyede nguje wazana ijage nkawe. Hata kintu tukihore. Hatabwira mbere y'ibindi wanyereza nagwereza uzanye gatoya. Ugasiga kira kigoryi bura cyare kiki. Wazana ijage kwa mugani ngana kugira basize musukira amazi yimurire musukira amazi. Kugera mu murima ko mbere ntago ariko gucyura umubyizi koko ndabibonye. Ubijage yanjye kweri igiye gusubirira yaho. Irananduye. Ujya kuyoza wa kubisuka genda yose nagarinda n'ubuyuku ndakubizenda ni ningegera ni ububwa zingazo mbwa bino binyendaro byavuye ibiki ubundi twari kugaruka no kumugabo w'inzenga nayibunyobwa yaraturumbutse iwe azanye rakomba rujyanye sino nta mugore ufite uyu no mwapfa no kumusukira ingara kimwe unafite umugore abagore barumiwe ukagira umugore ukajya kubona umugabo agiye mu masahani yawe akuyemo igikombe ariru sinzi ko kino gituye ari ahijyara ibyo mwigira byose kumva simwaze kuduha umusururu ibyo mwigira byose kamugendemo winywe ibyo mwigira byose akira ngo twerere maze muhene ijage maze tuzarebe yijyanire umugore wawe wayibye sinenda gutunga ibyo ahubwo murenda kunyara amakinywera kubera agasuzuguro njyewe n'inzara mfite maranye ukwezi ndavana umumpaye kubera agasuzuguro ndingana y'ubunyobwa kino gikombe leta ngimeno oya umva reba icyo kino kigabo cyaturutse iriya kiri gutururuka kiri kumingaminga n'agakombe zana agatebe k'abashyitsi zana agatebe waje ari gusaba agatebe mu ariko na bino tujya tubigarukaho na kino kigabo ni imwe ariko wamva hejuru nunga kunyara mu matwi nunga kunyara mu matwi ndakunda niba ndi imbwa wowe uri imbwaga umuntu w'umugabo abimbwanga bo gute ibintu biri kudobya ibintu by'abantu wowe ko uje wihuruza mu bintu aho ni mugwana bareke bagwana wabona ari wowe utumye batanyera umusururu oya kiba nayo unazanye ijage kamwe kosha ijage ingana gute wowe bagusukiramo umusururu ungana gute baguhereza amazi ngo cyangwa baguhereza ingano ariko byaba byiza uwawe n'uyu bawumaye ufashe guhagira hano cyangwa gutumbira hano kuzanure mwikoreye muzabivero ntabwo nawe mwabaguwa mushyiriremo mwa umuhereza ingari inywere umuhereza ingari inywere nawe yibere kazo iki ngiki wagira ngo nishobora ni nanyaga iki ngiki reba iki ngiki cyo nubwo rusura rusana n'unuzi sangira nishakiraga umusururu baguhereza ingari inywere umusururu ariko nabura ijage nimwajya bamuzana ijerekani zana sashaka umusururu terera hariya mu nzu terera aho ngo mu nzu kivuga tera mu nzu ngo muvane mu kivoka nararenganye abasazi bose igikombe cyanjye ningibura rero iyo ino jage batwerana 700 ariko ntabwo ari njyewe ntabwo ari njyewe ugihaye ugihaye uramuzi ntabwo ugihaye mbatama so ukimuhaye icyo kugendana n'amahungwe rero nawe nubwo uri nyaga ntabwo ari ngombwa ngo uze ununga intoki siko bimeze utagira ngo ni uko uruzi imbwa nakubise uko zingana nta kumanyura ntunginishe atazamenye Hey. Imbwa ziri ukune ndagashya. Ntabwo ari ukubiri. Kune. Burubwo Gusa ziriya mbwa bapfuye. zipfuye.